rukundo usanga hari imyitwarire igiye irimo, iyo myitwarire ugasanga mbese ugira iyo myitwarire ishobora gutuma urukundo rwe rutagera kure. Wakwibaza uti se nihe myitwarire nagira kugira ngo urukundo rwacu rurambe? Umunsi rero naguteguriye amategeko 10 y'imyitwarire mu rukundo, haba ku bahungu ndetse n'abakobwa ndetse n'abagore n'abagabo. Ariko mbere ko ntangira kubabwira byinshi, banza ukande subscribe niba utarayikanda kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro ducisha kuri uno muyoboro, dore ko n'ahandi hantu uzajya usanga inama ndetse n'amategeko ugomba kugenderaho mu rukundo. Uyu munsi nibyo naguteguriye. Ese wakanze subscribe? Niba utarayikanda ndakurarikira kuyikanda no kurikirana ino video ukumva ubutumwa bwiza burimo. Itegeko rya mbere ry'imyitwarire mu rukundo: irinda imico mibi. Usanga umusore hari imico mibi afite, uwo musore ararwana, aratukana, afite ingeso mbi zitari nziza, rimwe na rimwe igatuma ababyeyi bamubona, mbese umubyeyi wese umubonye akaba yishisha avuga uti uyu musore ntago nakwemera ko nkundira umukobwa, uyu musore nge sinakwemera ko, mbese ugasanga bakuvugaho ibintu byinshi. Rero igihe cyose ufite imico mibi gerageza uyigabanye. Mu buzima usanga abantu bagiye bafite imico ndetse n'imyitwarire igiye itandukanye, iyo myitwarire ikaba ishobora gutuma urukundo rutagera kure. Ndakurarikira gukurikirana ino video kugira ngo ubashe gusobanukirwa byinshi. Ese iyo mico mibi ni iyihe? Rimwe na rimwe hari gusanga abasore batendeka, uwo ni umuco mubi, kandi uwo muco ushobora gutuma n'umukunzi wawe agenda ugukunda bya nyabyo, ahubwo ugasanga wundi utagukunda, cyangwa se ukaba wakwandura indwara zigiye zitandukanye bitewe n'iyo mico mibi y'ubusambanyi ndetse n'ibindi mico, harimo nko kwiba, kugirira nabi bagenzi bawe. Aho ngaho bishobora gutuma urukundo nyine rutagira ishingiro, ndetse n'ugukunda nyine akaba avuga uti reka mbe nkwihomyeho tu, aba yarabuze ahandi aba abogamiye. Itegeko rya kabiri riravuga ngo gabanya ikigare cy'inshuti mbi. Hari igihe uba ufite inshuti mbi pe, izo nshuti nta cyiza zikubwira, ahubwo usanga ari za nshuti zikubwira ngo tujye kwinywera inzoga, tujye kugura indaya, mbese ugasanga izo nshuti ntizakurangira akazi, ahubwo zirakurangira aho ushobora gutakariza amafaranga ushobora no kuba warakoreye. Rero izo nshuti zigabanye, ahubwo ushaka uburyo ki ugira inshuti nziza, gira inshuti kwereka icyo ugomba gukora, wirinde inshuti ishobora kugushora ahantu ushobora kujya ukaba wanafungwa, ahubwo shaka inshuti ikugira inama mu buzima, shaka inshuti ifite mbese icyo yagezeho. Wirinde gushaka inshuti, ya nshuti itunga udufaranga yatumaza ako kanya, aragira amafaranga amere nk'ari kumujya mu mufuka, ahita ajya kuyanywera inzoga, kuyagura indaya, kuyaguramo inshuti ze. Itegeko rya gatatu: rinda umunwa wawe amagambo mabi. Hari igihe usanga umusore cyangwa se umukobwa afite amagambo mabi pe, ugasanga ubuzima bwiwe avuga nabi, uramuvugisha gusubiza nabi, mbese ugasanga ubuzima bwiwe ni bwa buzima uramubwira ijambo ryiza gusubize nabi, cyangwa se uramubwira neza gusubize nabi, mbese ugasanga ni wa muntu ufite umushiha. Uwo muntu niba wanageraga umushiha wabigabanya. Itegeko rya kane rya gatatu niryo ryavuga ngo umunwa wawe urinde, kandi urinde amagambo mabi. Ukubwiye nabi umusubije neza bituma atongera mbese kumva ko arakubwira nabi, ariko igihe akubwiye nabi nawe ukamusubiza nabi uba umusembuye. Rero igihe cyose ugira amagambo mabi bishobora gutuma imyitwarire yawe ipfa, bikaba bishobora no gutuma hatagira ugukunda. Ariko igihe cyose urinda amagambo yawe ukavuga amagambo menshi, bizagufasha mu gutuma ugira urukundo, ndetse urwo rukundo rukaba ari urukundo ruhamye. Itegeko rya kane riravuga ngo gabanya agasuzuguro. Umusore nawe mukobwa urasuzugura, mama warakubwira ikintu ukanga kugikora, umukunzi wawe arakubwira ikintu akubuza, abona ko bishobora gushyira urukundo rwanyu muri danger, ukagikora, ubwo se yakomeza kugukunda? Rero imyitwarire yo kugira agasuzuguro yigabanya. Itegeko rya gatanu riravuga ngo nywa inzoga nkeya, wirinde gusinda cyane, ugende wandika 8.
rimwe na rimwe usanga umuntu wese ugerageza kunywa ku nzoga rimwe na rimwe agasinda biramwandagaza. Hari ugenda ugasanga yinereye, hari ugenda ugasanga yinyariye, hari ugenda ugasanga yakoze ibidakorwa, yagwanye, rimwe na rimwe akabyukira kuri polisi bamufunze bitewe n'ibyo bibi yakoze. Rero igihe cyose ugerageza ugasoma ku nzoga rimwe na rimwe bikaba byanagucika ugasinda, gerageza ubigabanye. Iyo myitwarire ndakeka ko nta mukobwa wakwemera kugushaka, nta musore wakwemera kugushaka abona ko uri kazizi. Uranywa bagatega amabase, uranywa bagabara amakesi ntibabara amacupa. Wa mukobwa we bigabanye, iyo myitwarire yigabanye, bizatuma ugira umuntu ugukunda kandi akagukunda bya nyabyo. Ntawe uzagukundira kunywa inzoga. Itegeko rya 6 riravuga ngo gabanya kwiyemera. Ari usanga abasore biyemera, ugasanga kera niho numvaga bavuga ngo abasore bagendaga bafite ibifunguzo biduze umufuka wose kugira ngo abakobwa bamenye ko bafite amazu. Na wa musore ushaka kuba ugendana kontake y'imodoka kandi nta n'igare ufite. Ugabanye kwiyemera. Ukiyemera ku mukobwa ngo ufite inzu, nta na toilette ufite. Ukiyemera mbese buri kimwe cyose ugashaka kwerekana ko mbese uri nk'umukire. Ubwo buzima ntabwo bwakugeza bwo kwiyemera wigira uwo utari we. Rimwe na rimwe ukaba wanakodesha iyo modoka kugira ngo wemeze uwo mukobwa. Aho ngaho bizatuma urugo rwanyu ruba urugo rw'amarira. Ugiye wambaye imyenda myinshi, mbese wambaye imyenda myiza ihenze kandi wayikodesheje. Ubwo buzima ntabwo bwazakugeza mu rukundo rwanyu. Umuntu afite gahunda yo kubana agasanga waramubeshye, rimwe na rimwe ashobora kukwanga, ariko igihe wamweretse ukuri akagukundira uko kuri kwawe, bishobora gutuma urugo rwanyu rukomera ndetse akazaba ari rwa rugo rw'icyitegererezo. Itegeko rya 7 riravuga ngo gabanya kuba umunebwe. Rimwe na rimwe usanga umukobwa w'umunebwe, umusore w'umunebwe ntawe umukunda. Ni gute se waba udafite amafaranga ngo harura gukunda? Nta mukobwa wakwemera kugukunda abona ko nta kazi ugira, uri umunebwe. Mbese ubuzima bwawe usanga ari ubuzima budafite ishingiro bitewe n'iki? No kuba uri ikinyeteri, niko navuga. Mbese ugasanga ubuzima bwawe ntaho bushingiye, uri umunebwe, wirirwa uri gukina amakarita, wirirwa uri kureba amafilime. Filime si kumarira iki? Gerageza ugabanye kureba ayo mafilime ahubwo ushaka icyo ukora. Wacuruza izo ndazi, wakora kandi kazi kagiye gatandukanye, ikiyede kirahari, ndetse n'indi mirimo igiye itandukanye bizagufasha. Rero mu mategeko 10 turi kubabwira y'imyitwarire, itegeko ryo kugabanya ubunebwe ni itegeko ryiza cyane kandi niryo tegeko ryakabaye itegeko ry'ingirakamaro muri ino video. Niba uri umunebwe bigabanya. Itegeko rya 8 riravuga ngo rekeraho gutendeka benshi. Abo bakobwa 10 ufite uzabamaze iki? Bagabanye. Gerageza ushaka umwe wa nyawe. Nawe nzi ko niba abona ko uri umwe kuri we, nawe azagerageza akugere umwe kuri we. Bizagufasha mu gutuma urugo rwanyu cyangwa se urukundo rwanyu rukomera, kuko yabona ko utamuca inyuma cyangwa se udafite benshi, bishobora kumutera icyizere akavuga uti uyu muntu arankunda nange reka mukunde. Rero igihe cyose utendeka benshi ntawe uzakugirira icyizere. Uzi ko no mu kazi nta mubose wakwemera kuguha ku kazi abona ko utendeka. Rimwe na rimwe ashobora kuvuga uti buriya aka kazi kanjye kazakugwa nabi, umwe aramuhamagara mu kanya, undi mu kanya usange bari gushwana, bari gushaka kwiyunga. Ariko igihe ufite umwe bizagufasha mu gutuma ukora akazi kawe neza nta gihunga. Itegeko rya 9 riravuga ngo gira isuku mu byo ukora byose, haba mu kwambara, mu kurya, mu kugenda, uba uri umuntu ufite isuku. Niba uri nk'umusore ugenda witeye ako gaparufe, ariko uzi kukuramutsa ugasanga ufite icyunzwe nk'ikisekurume, aho ngaho ndakeka ko no gukunda abari wa wundi wabuze yagana. Itegeko rya 10 riravuga ngo senga Imana. Mu buzima usanga umuntu udasenga Imana nawe imico ye aba ari nk'iya Satani bitewe n'uburyo bumwe cyangwa ubundi. Ugasanga mbese ubuzima bwe ntaho bushingiye. Ugasanga ubuzima bwe bushingiye mu kugirira nabi bagenzi be kugira ngo abeho. Ugasanga ni wa muntu utagira urukundo, ariko umuntu usenga Imana, Imana imwigisha urukundo. Ni
ntiwaba uri wa muntu utajya mu rusengero ngo uzagira urukundo. Uyu munsi twaguteguriye amategeko 10 y'imyitwarire mu rukundo. Iyi myitwarire ariko ngewe itegeko ryanyuze ni itegeko rivuga ngo gabanya ubunebwe. Musore, gabanya ubwo bunebwe. Mukobwa, gabanya ubwo bunebwe. Arega urukundo rusaba ko munagira amafaranga kugira ngo muzibesheho. Ntiwakunda umuntu mwaburaye. Hari indirimbo ivuga ngo ntaje uteme inzara igutemamara. Rero nawe igihe cyose mu rugo rwanyu harimo inzara cyangwa se mu rukundo rwanyu igihe watangiye kuba umunebwe udakora, urugo rwanyu uzasanga ari rwa rugo rw'inzara, aho usanga nanjye kuvuga ngo mutunzwe no kwayura. Ibyo ngibyo ntabwo byazabageza. Uyu munsi nibyo nari nabateguriye. Njye wabibateguriye nkanabibagezaho, nitwa Aime. Iyi ni Aime Heart.